nshuti bakunze buryo no TV muri bice bitandukanye abantu badukurikiye bari mu Rwanda abantu badukurikiye bari bice bitandukanye nshuti z'iyo no TV bari hirya no hino nje nitwa Samugakire nanone ngarukanye na Jerry kuri kamera z'urugendo TV dukomeza urugendo rwacu abantu bacu bose turi kumwe babandi bamaze gukora subscribe ku rugendo TV turabashimiye cyane kandi Imana igihe umugisha mu byo muri gukora byose tugarutse mu rugendo TV talent detection cyangwa se nanone ni muri cyagice tugaragaza impano ziri hirya no hino murabyibuka ubwashize bamwitaga Kiza Joram umusore w'umuhanga cyane nyarwanda ari kubarizwa mu gihugu cy'Ubushinwa aho ari kwiga ariko nanone akaba akiri gukora umuziki ubwashize twaraganiriye umunsi rero nabwo twahisemo kuganira hano ku rugendo TV kugira ngo tubongere tumwakire twumve nyuma yuko tumuganirije akatubwira gahunda ze n'uburyo umuziki harimo kukora neza muhariya yabwiye ati ubwashize yaratubwiye ati natangiye noneho kuririmba mu Bishinwa uyu munsi rero hari indi nkuru nshya yuko yatangiye no kwigisha Abashinwa gucuranga cyangwa se kwigisha umuziki atangiye kubigisha umuziki mu njyana ya Kinyarwanda ni ibintu byiza cyane rero ni kwa kwagura umuco nyarwanda ni kwa gusakaza hirya no hino umuco nyarwanda binyuze mu ndirimbo binyuze mu buhanzi Kiza Joram turakwakire ku rugendo TV bimeze bite ya meze neza ndakomeye ndashima Imana nyine hano mu Bushinwa turaho turamahoro ya COVID ni nkaho yarangiye turimo gutwika nyine birimo kugenda neza kabisa yanda basuje namwe aho muri hose nyine abakunzi b'urugendo TV aho muri mu bihugu bitandukanye abari mu Rwanda mu Burundi muri diaspora abantu bose nyine ya ndabasuje narimba kumbuye ndumva turi kumwe kabisa nagarutse this is Joram ya awoni Kiza Joram ni we tugiye kubana hano ku rugendo TV ni we tugiye kuganira ni we twakiriye haherereye mu gihugu cy'Ubushinwa nk'urugendo TV uburyo dukora mu nyine bw'ikoranabuhanga tukaganira n'umuntu ari mu gihugu cyacyo cyose nawe aho uri ushaka kutwandikira kuri nimero yacu ukatubwira ati hari ibintu mfite byiza nshaka gusangiza abanyarwanda sindi mu Rwanda sinabona uburyo mbagera oya ikoranabuhanga ryaraje ibintu byaroroshye cyane ubu dufite kujya tuganira n'abantu mu bihugu baherereye hose Joram rero niwe tugiye kuganira hari byinshi ari buze kutubwira ku muziki we hari uburyo ari buze kuturirimba indirimbo zigiye zitandukanye nk'umunyamuziki umucuranzi ariko nanone buryo nakiriye umuhanzi cyangwa se nakiriye umunyamuziki murabizi turabanza tukinjira mu muziki umunsi rero Joram noneho ndaza kujya ngutungura ubwashize ntabwo nigeze ngutungura ariko uyu munsi ndagutungura uko nabonye kuri umuhanga koko biransaba ko uyu munsi ndibuze kugutungura uyu munsi rero ngiye kwakira abakunzi b'urugendo TV dukoresheje twinjiye mu ndirimbo hari indirimbo rero ngewe nkunda bita Nyamibwa y'igikundiro abo ntabwo ndi bumenye nyirayo neza ku bantu badukurikiye baraza kunyibutsa wayiririmbye Nyamibwa y'igikundiro ni indirimbo mu ndirimbo za karahanyuze za kera Nyamibwa y'igikundiro niyo ndirimbo Joram ajye kuturirimbira noneho abantu badukurikiye enjoy it Oh
Abanyarwanda mbahishiye byinshi nkuko nakomeje kubashimisha cyane abafana banjye kabisa mwawe ukomeje kubona ko ntabatenguha mu buzima butandukanye twabanyemo ndi mu Rwanda nkore bisope ariko nahangaha ndi bo gukora muziki hano mu Bushinwa kabisa muziki uragenda neza nkora live music niyo nkora niyo style yanjye ariko mbahishe byinshi ndimo gutegura indirimbo imizigo iraza kubageraho vuba kandi indirimbo nziza cyane muzakunda muzazikunda cyane kuko narazitondeye nabifatiye igihe ndabitegura ibintu byo kubigisha gucuranga nicyo ngezeho ngubu kuri cyano yanjye nushaka kumenya gucuranga uhereye kuri zero wibereye mu rugo uza subscribe kuri cyano yanjye ujye nkurikira ntanga amasomo meza yoroshye cyane ku buryo bworoshye ku buryo umuntu wese nyine bitaza kumugora kugira ngo abikore. So subscribe to my channel, my YouTube channel Jerome Gakiza, uraza kubona ko ari byiza cyane kabisa. Yeah, none ndongera ngaruke ku kibazo wenda abantu benshi bakunda kwibaza bakavuga ati se ari uburyo wenda umuntu aba ari gucuranga avuga ati ibi bintu nabikora mu buryo bubiri, nabikora nka as business cyangwa se nabikora mu buryo bwo kwishimisha. Hari uburyo rero uri gukora umuziki ariko rero uri kwiga mu Bushinwa, uri kwiga masters, ni ukuvuga ngo ibyo ari byose urumva ko ibyo uri kwiga n'ubundi nabyo ukeneye kuzabikora. Umuziki kwa Gakiza Joram ukora nk'iki? Ukora nko kwishimisha cyangwa se ukora mu buryo bwo kuvuga ngo ushobora no kukubyarira umusaruro ku buryo byakwinjiriza? Ese niba byakwinjiriza aho uri mu gihugu cy'Ubushinwa, umuziki ubasha kugira icyo ugufasha wenda muri mu gukemura muri bezwe za buri munsi? Wenda ukavuga ati hari akantu umuziki watangiye kuba hano mu Bushinwa nko mu Rwanda bwashi tuganiriza twibwira ati naririmbaga mu tubari mu bisope hirya no hino, aho uri mu gihugu cy'Ubushinwa nimba umuziki waratangiye wenda igihe cyo waduha nabwo uraza kubitubwiraho? Yewe urakoze kubw'ikibazo cyiza umbajije. Umuziki natangiye mu Rwanda nkora nka business, n'ubu ngubu nkora nka business mfatanya n'amasomo yanjye nk'ibisanzwe. Ya umuziki uranyinjiriza cyane, umuziki hano uringiza neza kabisa mu bihugu byateye imbere. Entertainment irayoboye ibikora akazi kose kabisa. Ya usanga amafaranga nakoreraga nyine ku kwezi hano cy'umweru mbanyakoreye kandi bigenze neza meze fresh kabisa. Ya hano umuziki uragenda live music, hano yuzi icyongereza uririmba indimi zitandukanye ahantu henshi ubukenewe nyine. Niyo mpamvu ya nakubwira ngo umuziki hano uragenda turawukora neza, tumeze neza, nta kibazo kabisa. Uyu munsi rero
rero ntabwo nshaka ko turi buze kuza kuvuga ibintu byinshi ahubwo ndashaka ko tuzaya tuva mu bwiza tujya mu bundi ubuhanga bwawe bwo ntago umuntu wese yabushidikanya aho kuri gitari ndetse no kuririmba mu ndirimbo zigiye zitandukanye twagiye ndagutungura rimbo najya nkubwira ni umva utayizi ubwo ntago uri buyiririmbe ariko ni umwizi ubwo urahita ubasha kuyituririmbira Tereza mwana nkunda Tereza mwana nkunda shengewe Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza Let's go
Ndangira n'igisirimba n'ariye turirimba kuko yangiriye neza dusirimbe uturirimbire cyane Joramu ubuhanga bwawe bwo ndabubonye kuri gitari n'ubuhanga bukomeye cyane n'aho rero ndagira ngo mbere ko twinjira ku wundi muziki cyane utubwire kubijyanye ni ishuri ryawe cyangwa se no kwigisha gitari watangije bimeze bite kubera icyo wabitangije urumva se bifite iyihe ntego uzabikomeza gute ese nimba uri kwigisha abantu baho ngaho wenda mu Bushinwa cyangwa se uzigisha ishuri ryawe uzarikomeza mu gihe uzabugarutse mu Rwanda byose ubidusobanurireho ya urakoze cyane ishuri ryanjye muziki naritangiye hano online kuri YouTube channel yanjye kubera ko haba mu Rwanda haba nahangaha ahantu ncuranze hose nyine usanga abantu barimo kumbwira ngo nzabigishe gitari uzanyigishe gitari nyine abafana banjye bose bashaka kumenya gitari nyine kuko niko niyo style yanjye ahantu hose ndirimba nyine urumva abari style ya live nyine bituma nifuza kwigisha abafana banjye bose umuziki rero natangiye nkora introduction kuri gitari umuntu nyine muri ibi bihe bya lockdown hari abantu benshi bari muri lockdown natangiye kuri introduction ya gitari ikintu bafata gitari ikintu baregera gitari ikintu bashyiraho umurya ikintu ba ya ucurangi notari yawe rya mbere niho ngeze ubu ngubu ndi natangiye kwigisha ikintu utangira gitari ukayimenya nyine uyibuze n'uhure n'umwarimu ku buryo uyiga nyine ukayimenya natangiye mbisobanura mu Kinyarwanda ubu ngubu natangiye kwigisha no mu Cyongereza nigisha mu Kinyarwanda n'Icyongereza umuntu wese nyine wifuza kwiga gitari uri mu rugo uhereye kuri zero udafite umwanya wo gutega cyangwa ngo ugiye gushaka umwarimu ya wajya kuri channel yanjye nshaka kugira ngo indirimbo ndirimba nyine umuntu niba yayikunze ajye kuri channel yanjye ajye kuri channel yanjye arewe ikintu bacuranga gitari no mara kuyimenya n'indirimbo ndirimba nyinshi ndazigisha hano kuri channel yanjye ukaba wazi ukareba indirimbo ushaka kwiga cyangwa ukayisaba muri comment kuri channel yanjye nkayikwigisha ya nibyo nshaka kwigisha nge ndashaka abantu bamenye gitari nyine kuko nange ndi umunyeshuri ndiye amasomo asanzwe ariko ya gitari ni passion yanjye narayikunze kuva nkiri umwana nkuko nababwiye ubushize bituma nifuza ko nakwigisha n'abandi bose bashaka kuyimenya nicyo ngamije nta kindi ndagira ngo abafana banjye bamenye umuziki murakoze cyane Urugendo TV ni Sam Gakirindi kumwe na Jerry kuri kamera z'Urugendo TV dukomeje urugendo rwacu ni muri cya gice tubageza ku impano ziri hirya no hino tukaganira n'abantu tugasusuruka tukabanza gushyira ibibazo hirya ariko nanone byose tubikora dusenga Imana cyane twiragiza Imana kandi tuyikunda tukome mu masengesho mujye musenga abakunzi b'Urugendo TV ndababwira ngo ibanga ni ugusenga ibanga no guca bugufi gutana bibaho kujya hirya y'umurongo bibaho gukora ibyaha ariko nanone ukibuka ko Imana yakuremye ukagaruka ugasenga kugira ngo Imana ikugirire neza cyane gakiza Joramu rero ibyo turi bukore byose nutaza kudusengera dusoze iki kiganiro uraza kuturirimbira indirimbo ihimbaza Imana ubwo uraza guhitamo kimwe muri byo turi busoreshe iki kiganiro uraza kuyicuranga cyangwa se dusengera dusoze iki kiganiro ariko nanone ni byiza cyane gahunda se yo kurangiza kwiga kwawe imeze ite turi kugana ku musozo urangiza amasomo yawe ryari ese uzagaruka mu Rwanda ryari abakunzi abantu bari baragukunze mu Rwanda bakubona mu bitaramo bitandukanye bakubona mu bisope bakunda uburyo bacurangira nyine indirimbo za karahanyuze abo batiganyiriza iki barakubona ryari uravaho mu gihugu cy'Ubushinwa amasomo urayasoza ryari ya urakoze cyane gusenga nta kibazo no kuririmba indirimbo ya gospel nta kibazo kubera ko muziki wanjye nawutangiye mu rusengero mfite indirimbo za gospel hari n'abafana mfite bakunda gospel kuko njye ntago ndirimba secular music gusa mu ndirimbo zanjye muzajya musangamo indirimbo zisanzwe z'urukundo n'indirimbo za gospel zihimbaza Imana kuko nanjye ndasenga ya rero
Jumva ntacyo bitwaye byose ndaza kubikora. Amasomo rero umwaka utahanze abanyasoje nzahita ngaruka mu Rwanda gukomeza ubuzima busanzwe kira mu bikorwa ibyo nize hano nteze igihugu cyanjye imbere kuko ubutumwa igihugu cyanyohereje gukora nzaba mbusoje ubwo nzaza nyine gufatanya n'abandi banyarwanda bose kuzamura igihugu cyanjye ndetse n'umuziki tunawukomeza dukomeza kuririmba twishimana ubuzima bugakomeza. Nibyo ngibyo murakoze cyane. Murakoze cyane. Twinjiye muri cya gicere cyo gusoza ariko nanone tugasoreza ku bintu bigira gute. Ndaguha indirimbo ebyiri zo gusoza kuko uyu munsi wari umunsi w'umuziki. Indirimbo ivuga ngo uyu munsi rero uyu musore kubera ko yagiye acuranga ibisope byinshi acuranga ahantu hagiye hatandukanye nyine muri zino ndirimbo zarahanyuze niyo mpamvu n'ubundi namusubije inyuma tukarimva indirimbo za karahanyuze. Gakiza Joram uragiye turi kugana ku musozo hari indirimbo bita Muhoza wanjye wandutiye benshi. Muhoza wanjye ku bantu bakurikira indirimbo za karahanyuze iyo ndirimbo murayizi cyangwa se hari n'indirimbo y'impara njye nkunda ariko indirimbo sinzi ko abantu benshi bayizi. Ntabwo nyizi indirimbo rwose kuririmba murabizi si ibintu byanjye ngenzi kuvuga gusa nakoze umunwa. Indirimbo bayita ngo ino mutima ukeye ni orchestre impara orchestre impara indirimbo yabo bakoze nabo harimo benshi baritahiye ariko nanone tugakomeza kuvuga ngo batashye Imana baruko ibahiruhuko ridashira kandi nanone hari orchestre impara new ibarizwamo nk'abahanzi b'ubu bagiye batandukanye harimo nka Munyashoza Dieudonné Mibirizi murayizi ku bantu bakurikira umuziki mukunda kuyibona mu bitaramo bigiye bitandukanye iracyariho na ndakeka ko ari Mimira Rose we aracyariho arimo babashije kuba bakiriho mu bari muri rya tsinda rya orchestre impara nawe aracyariho nzi ko hari n'umucuranzi ukomeye cyane ubwo nawe tuzamushaka tumuganirize aduhe ku mateka arambuye ya orchestre impara. Izo ndirimbo rero nizo tujye kumva Joram aducurangire ebyiri tuza dusoza. Of your city.
mutima udashingiwe n'amahoro meza ngwino bihugu nkunda mama we jya nukunja ababyeyi yiguye Imana ibaho umugisha abantu mwese mwakurikije iki kiganiro Imana ibaho umugisha mu kunzu y'urugendo TV umuntu wese ukunda ibihangano muri sekondi impano Imana ibaho umugisha cyane urugendo TV turabakunda cyane ariko nanone imbere yuko dusoza nabibukije ko tugomba kubanza kunyuza akaririmbo gahimbaza Imana cyangwa se Joramu akadusengera bwaraza guhitamo icyo ari bukoreye kimwe muri ibyo ngibyo turamushimiye ni Joramu bamwita agakiza Joramu ni umunyarwanda arimo yiga mu gihugu cy'Ubushinwa ahari kwiga masters ubwo Imana imuhe umugisha kandi ikomeze kugufasha amasomo yawe Imana ikoze impano yawe turagushimiye cyane kwemera gutaramana n'abanyarwanda nawe ahuri hose niba ufite ibintu byubaka abanyarwanda ufite uburyo uribo basusurutsemo mu bihangano byawe mu mpano Imana yaguhaye ushobora kuduhamagara kuri nimero iri hasi igihe nitwa Sam Gakire ndi kumwe na Jerry urugendo TV keep watching murakoze cyane reka mbaririmbire indirimbo yanjye itwa Yorodani ni indirimbo nziza cyane ihimbaza Imana murabize nk'abantu duje kwizera uririmbye abasenze kabiri reka nibaririmbire dusoze ikiganiro tizera ko tuzasubira ubutaha nanjye ya Yorodani, tu vishe
Субтитры сделал DimaTorzok.